Data wa twese uri mu ijuru dukunda turagushimye, tugushimiye mubyeyi wacu ko waturinze ukatwongerera uburame, tukaba tugeze muri uyu mwanya n'aya masaha tukiriho, izina ryawe ryera rihimbazwe. Tugushimiye ko aya materaniro yaringanijwe, wakomeje kurinda abana bawe ukabatera inyota yo gukurikirana ibyigisho hirya no hino, abamaze kugera ku murongo ukomeze ubafashe, n'abandi bari mu myiteguro yo kugira ngo bafatanye ubatere umwete, ijambo ryawe watugeneye udufashe ritugirire akamaro. Data ukiranuka, ubwo tuzi ko amateraniro yaringanijwe haba harimo umugambi wo kuduhembura mu mutima, ukomeze wigaragaze mu byigisho, ijambo ryawe rigira imbaraga ridukize, tuzatahane n'abera mu bwami bwawe. Ngaho tubabarire ibyaha twagukoreye, twebwe abagiye kuvuga uduhe umwuka wawe wera, ijambo ryawe utugire ibikoresho bizima rigere ku mitima wagenye ko rigeraho, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze, reka dushimire Imana iduhaye kugeza n'uyu mwanya tukiriho, izina ryayo rihimbazwe. Rero tugiye kwigana icyigisho kitubwira ngo kugira ubuntu. Kugira ubuntu. Ni muri Bibiliya amasomo menshi atubwira kugira ubuntu. Abakiranutsi mu byagiye bibaranga harimo n'umutima wo kugira ubuntu. Ni ngombwa ko abakristo bazaja mu ijuru baba baragize umutima wo kugira ubuntu. Nabyo tugomba kubyiga nk'uko twiga izindi ngingo zose, kuko nta muntu uzaja mu ijuru atari umunyabuntu. Ndasoma amasomo amwe abivugaho. 36 haratubwira igitekerezo c'umuntu witwaga Tabita, kandi Yopa hari y'umugore w'umwigishwa witwaga Tabita, risobanurwa ngo Doruka. Uwo mugore yagiraga imirimo myiza myinshi n'ubuntu bwinshi. Ntabwo nshaka kuvuga ibindi byamuranze hepfo n'ibyo yakoze cyangwa se n'ibyamubayeho nk'igihe yahanukaga agapfa Petero akamuzura, ntabwo ari byo nshaka kwerekezaho. Ahubwo muri uyu murongo icyo dukuramo, uyu mugore ngo yagiraga imirimo myiza myinshi n'ubuntu bwinshi. Imana yaramurebye mu mutima, kuko ireba mu mutima isanga uriya mugore yaragiraga ubuntu bwinshi. Icyo ni ikintu cyiza yari afite. Mu byakozwe n'intumwa igice cya 10 ku murongo wa mbere haratubwira undi witwaga Koroneliyo. Yari umusirikare mu ngabo z'Abaroma, nawe bagiye kumutubwira. Hariho umuntu w'i Kayisariya witwaga Koroneliyo, umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiyana. Yari umuntu w'umunyadini wubahana Imana n'abo mu rugo rwe bose, wagiriraga abantu ubuntu bwinshi, agasenga Imana ubudasiba. Murongo wa 4 Tereko wa 3 abona ku mugaragaro mwiyerekwa marayika w'Imana yinjira iwe ko mu isaha ya 9 y'umunsi. Aramuhamagara ati Koroneliyo. Aramutumbira, aramutinya, aramubaza ati ni iki mwami? Aramusubiza ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Uyu Koroneliyo yari umusirikare mu ngabo z'Abaroma, yari koroneli, murabyumva, ngo yari umunyadini wubahana Imana n'abo mu rugo rwe bose. Ngo ibintu bibiri byamuranze, yagiriraga abantu ubuntu bwinshi, agasenga n'Imana ubudasiba. Ibyo byatumye Imana imwoherereza intumwa yayo Petero kugira ngo aje kumubwiriza, Imana ihereye kuri ubwo buntu bwinshi bwabaga mu mutima we. Ndetse ku murongo wa 31 w'iki gice Petero yaramubwiye ngo, aramubwira ati Koroneliyo, gusenga kwawe kumviswe n'ubuntu bwawe bwibutswe imbere y'Imana. N'ubuntu bwawe bwibutswe imbere y'Imana. Ubwo uyu nawe yari umunyabuntu. Zaburi 37 umurongo wa 21. Zaburi 37 umurongo wa 21. Turi kuganira ijambo ku bari kuza nyuma ritubwira ngo kugira ubuntu. Zaburi 37 haratubwira imico iranga abakiranutsi. Umurongo
ni uwa 21 haranditse ngo 37:21 haravuga ngo umunyabyaha aragurizwa ntiyishyure, ariko umukiranutsi agira ubuntu agatanga. Umunyabyaha aragurizwa ntiyishyure, ariko umukiranutsi agira ubuntu agatanga. Murumva ko umunyabyaha n'umukiranutsi baratandukanye. Umunyabyaha aragurizwa uretse no kugira ubuntu niyo bamugurije we ntiyishyura, ngo ariko umukiranutsi we agira ubuntu agatanga. Naho 26 w'ico gice mbere 25 nari umusore none ndashaje, ariko sindabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rusabiriza ibyo kurya. Agira ubuntu umunsi ukira. Umukiranutsi ntabwo ubuntu buri muri kamere ye, ntabwo ari ikintu burya ikintu ugira umunsi ukira kuva mu gitondo ugifite, ntabwo aba ari ikintu cy'ikiganano, si ukwigana abandi, ahubwo ni ikintu kiba kimuri. Agira ubuntu umunsi ukira akaguriza abandi, urubyaro rwe rukabona umugisha. Buryo umuntu ugira ubuntu nta nubwo bigarukira kuri we imigisha ye, ahubwo ngo no ku rubyaro rwe, ngo imigisha igera ku rubyaro rw'umuntu w'umunyabuntu. Reka nsome Yesaya 32 umurongo wa 2. Yesaya 32 umurongo wa 2. Bavandimwe, turi kuganira kugira ubuntu. Kugira ubuntu. Yesaya 32 umurongo wa 2 haranditse ngo reka mwumve 32 umurongo wa 2 niho bavuze ngo imfura yigira inama yo kugira ubuntu. Imfura yigira inama yo kugira ubuntu. Reka wenda mbe ndetse ayo masomo aho ngaho, ahubwo tuje ku ngingo nshaka ko turebera hamwe zo kugira ubuntu. Bwa mbere, Imana nayo igira ubuntu. Imana ni nyabuntu. Ibyo yaremye, ibyo idukorera byose bidukorera kubera ubuntu bwayo. Itanga izuba n'imvura kubera ubuntu. Itanga amazi kubera ubuntu. Imana igira ubuntu. Mu gitabo cyitwa guhamagarwa kwacu gukomeye, ku rupapuro rwa 251 baranditse ngo niba ushaka kubona ibimenyetso bigaragaza ko hariho Imana, reba hakuzengurutse hose, aho ubasha kugeza amaso birahari. Hari abantu benshi bataje babona Imana, ariko ngo washaka kureba ko hariho Imana, ngo tereza amaso ahakuzengurutse hose, ibimenyetso bigaragaza ko Imana ihari birahari. Izavugana n'ibyiyumviro byawe kandi izakabakaba umutima wawe ikoresheje ibyo yaremye. Emerera umutima wawe kwakira uko gukabakabwa, bityo ibyaremwe bizakubera igitabo kibumbuwe kandi bizakwigisha ukuri mvajuru gikoresheje ibintu usanzwe umenyereye. Niwemera gukingura umutima, mu by'ukuri Imana nikugenderera umutima ugakinguka, ibyaremwe bizakubera igitabo, maze Imana ikwigishe ko igira ubuntu ihereye ku byo usanzwe ubona umenyereye. Ibiti by'inganzamarumbo ntabwo bizakerenswa, buri rurabyo rugipfundura, buri kababi n'imitsi yako yose bizahamya ubwenge bukomeye bw'umunyabugeni usumba abandi. Imisozi y'ibitare n'imisozi miremire igera kure ntabwo yapfuye kubaho nk'amahirwe yizanye. Bivugana uburyoza, bicecetse bihamya wa wundi wicaye ku ntebe y'ubwami buyobora ijuru n'isi, intebe ikomeye kandi ihanitse. Iyo mirimo yose yaremwe n'Imana uhereye kera kose. Imigambi yayo yose iratunganye, mbega ukuntu izina ryayo ari ryo kubahwa kandi ko ari iry'igitinyiro. Imana rero, bana b'Imana, ngo ibyayikwereka hafi yawe birahari. Imana hano hirya 253 imisozi yuzuye ubutunzi bw'imigisha umuremyi yahaye abatuye isi. Imisozi yuzuye ubutunzi bw'imigisha umuremyi yahaye abatuye isi. Ugutandukana kw'imisozi, ibibaya n'imirambi biri ku isi nibyo bihishura ubwenge n'ubushobozi bw'umukozi ukomeye w'umuhanga. Kandi abantu
bifuza ko ibitare n'imisozi, imihonga yo mu mashyamba ndetse n'utugezi tuvumbukana urusaku, hamwe n'imanga zo mu misozi bikurwa ku buso bw'isi. Intekerezo zabo ni ngufi cyane, ntibasobanukiwe gukomera kw'Imana. Imana ni umunyabugeni ukomeye, niyo yashyizeho iyo misozi miremire, kandi ingaruka nziza igira ku kirere ni imigisha ku isi yose. Ingaruka nziza imisozi igira ku kirere ku isi ni imigisha ku isi yose. Arakomeza ati, reka tujanirane. Ikurura ubuhehere bwo mu bicu maze bugakungahaza isi. Uruhererekane rw'imisozi ni ububiko bukomeye bw'amazi Imana yageneye kugaburira inyanja. Ayo ni udusoko n'amasoko, ni utugezi n'imigezi ndetse n'inzuzi. Imisozi yakira ayo mazi binyuze mu mvura n'urubura byakomotse ku byokatsi biba mu kirere, maze ikayohereza mu bibaya bikakaye biri munsi yayo. Bana b'Imana, uwagira ngo twige ibyigisho bigaragaza ko Imana igira ubuntu, tukareba ibyaremwe, tukareba n'impagarike yacu ubwacu, tukareba ingingo z'uyu mubiri wacu dufite, wabona ubuntu bw'Imana kuri buri mutsi, kuri buri kamanyu k'umutsima, kuri buri mazi atemba, kuri buri mazi unyoye. Ubuntu bw'Imana, Imana ni inyabuntu, ikunda gutanga, iratanga. Kamere yayo ni ugutanga, ntabwo yihabwa ahubwo iratanga. Ndetse Imana muri kamere ishaka ko tugira uwo mutima nk'uwayo. Nanone ikindi, Imana ikunda umuntu ugira ubuntu. Twamaze gusoma amasomo yabigaragaje, aho Koroneliyo Imana yemeye kumwoherereza intumwa, ikamubwira ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byumvikanye imbere y'Imana, byabaye urwibutso. Uwitwa Nebukadineza, igihe Daniyeli yamusangaga ari kumwereka ibyaha bye, akamwereka uko agomba kwihana kongera akizuza n'Imana, hari inama yamuhaye mu gitabo cya Daniyeli igice cya 4. Ngaho tujanirane ku bafite Bibiliya 4, reka dusome Daniyeli 4:23. Yego, katurebe ko ariho 24. Daniyeli aganira na Nebukadineza yaramubwiye ngo nuko nguko. Yego, 4:24 manuke. Nuko nguko gusobanurwa kw'ibyo Nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'isumba byose rigeze ku mwami databuja, ngo uzirukanwa mu bantu, ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba, uzarisha nk'inka, uzatondwaho n'ikime kiva mu ijuru, uzamara ibihe 7 umeze utyo, kugeza aho uzamenyera ko isumba byose ari itegeka ubwami bw'abantu, ikabugabira uwishaka wese. Kandi nk'uko bategetse kw'igishitsi n'imizi by'icyo giti bigumaho, ni ko ubwami bwawe buzakomeza ku bwawe, umaze kumenya ko mu ijuru ari igitegeka. Nico gituma 27, nico gituma Nyagasani, nico gituma ngusaba Nyagasani ngo wemere inama nkubwira, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene impuhwe, ahari uzungukirwa amahoro. Daniyeli yarazi ko iyo umuntu agize ubuntu akagira impuhwe, akababarira abandi, bituma Imana nayo imubabarira. Baravuze ngo nico gituma ngusaba Nyagasani ngo wemere inama nkubwira, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene impuhwe, ahari aho uzungukirwa amahoro. Uyu Nebukadineza yari kubwirwa na Daniyeli ko nakuzaho ibyaha bye gukiranuka, kandi akagirira abakene impuhwe, akagira ubuntu, ashobora kuzungukirwa kugira amahoro. Mu gitabo cy'Imigani 11:24 naho hatubwira andi magambo. Imana ikunda abantu bagira ubuntu. 11:24 ndageza 26 haranditse ngo 11 Imigani 20:24 haranditse ngo hariho umuntu utanga kwiragiza, nyamara akarushaho kunguka, kandi hariho uw'Imana birenze urugero, ariko bizamutera ubukene gusa.
umunyabyaha azabyibuha, umunyabuntu azabyibuha, murambabarira, kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Uwimana amasaka azavumwa na rubanda, ariko umugisha uzaba kuyabagaburira. Aya magambo Bibiliya ntabwo ibeshya, ibyo bavuga ni ukuri. Baravuze ngo hari utanga kwiragiza akarushaho kunguka, hari uwimana birenze urugero ariko bizamutera ubukene gusa. Bibaho mu buzima, ugasanga umuntu mu by'ukuri ntakamuvaho, yewe uretse no guha n'abakure n'abe bwite agananirwa kubaha. Ibyo ndaza kubisoma. Akaba ataha abakozi akoresha ibibakwiriye, akaba atakwibuka umuvandimwe we utagira icyo afite, hakaba mu by'ukuri yaturana n'abantu bamerewe nabi kandi we afite uko Imana yamuramukije, ariko ntagire icyo yibwiriza, nta buntu bukabakaba umutima we. Baravuze ngo hari uwimana birenze urugero ariko bizamutera ubukene gusa. Umunyabuntu azabyibuha. Ubwo no kuvuga ngo no kugira umutima, iyo ugize ubuntu uranyurwa, bikagira n'ingaruka ku mubiri wawe. Umunyabuntu azabyibuha, kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Uwimana amasaka azavumwa na rubanda, ariko umugisha uzaba kuyabagaburira. Burya iyo umuntu atanze agira umugisha, kandi baranamuvuga neza bakanamushima, yanakora bikunguka, kubera Imana mu by'ukuri. Iyo umuntu agira ubuntu agatanga, ngo Imana ije ikingura n'amarembo y'imigisha. Biranditswe muri kino gitabo, kandi ijambo ry'Imana ntiribeshya. Guhamagarwa kwacu gukomeye 190, kandebe ko nyabona vuba, 197. Uko tuzarushaho gushyira mu bubiko bw'inzu y'Imana, niko tuzarushaho kubona ibyo gushyiramo, kuko Imana izugurura inzira imbere yacu, yongera ibyo dutunze. Ibi ni ukuri nabibonye mu mibereho yanjye. Mu gihe Imana yongera impano iduha, ntabwo dukwiye guhinduka abikunda ngo tuyime kimwe mu 10 n'amaturo byayo. Twese hamwe, buri wese ku giti cye, dufite uruhare mu murimo wo gukiza imitima. Icyo nari nshatse muno ni uko tuzarushaho gushyira mu bubiko bw'inzu y'Imana, niko tuzarushaho kubona ibyo gushyiramo. Ariko Imana izugururira inzira imbere yacu, yongere ibyo dutunze. Burya iyo umuntu atanze, ntabwo ari ukubeshya, Imana ikingura izindi nzira ngo zizatuma ibyo gutanga byiyongera, nawe akagira ibindi abona byinshi. Ariko ngo wa wundi wimana birenze urugero ngo azavumwa, azabura umugisha. Hari abantu benshi batunze imitungo irimo umuvumo bitewe no kutagira ubuntu ngo batange, bakaba mu by'ukuri bari aho nta mugisha bafite. Ibyo turaza kubisoma. Kugira ubuntu rero no gutanga, ndetse hano mu gitabo cy'Abalewi nari mbabwiye Abalewi 19, naho umurongo wa 13 harimo ijambo nshaka kuhasoma naryo muryumve. 19:13 haranditse ngo ntugahate mugenzi wawe, ntukamunyage, ibihembo by'umukozi ubikoreye ntukabirarane. Aha mwumve neza, ntugahate mugenzi wawe, ntukamunyage, ibihembo by'umukozi wabikoreye ntukabirarane. Kandi ibyo mu by'ukuri hari abajya bakoresha abantu, uretse no kugira ubuntu wenda ngo amwongere amuhe n'ibindi byagize ahubwo n'ibyo yakoreye ubwe, ngo akananirwa akabura intoke zibirekura, bitewe na kwa kutagira umutima urimo ubuntu, umutima ukabakabwa. Ibyo ndaza kubisoma. Mu by'ukuri ni ikibazo, wenda reka mbisome. Iyo umuntu adakabakabwe, akima n'umukozi ibihembo bye, mwumve ingaruka bigira. Muri kino gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wa 2, 154. Bantu mudukurikiranye mutwumve. Naritegereje ngo ndebe abo mu bavuga ko bategereje kugaruka kwa Yesu, bafite ubushake bwo guha Imana amaturo mu byo bari bafite bibasagutse. Nashoboye kubona bakene bake bicisha bugufi, bameze nk'aho umupfakazi w'umukene, barigomwaga bagashyira ikuta ryabo mu gaseke. Uyu ni umujakazi w'Imana mu byo yeretswe, ngo yagiye kubona areba mu bategereje kugaruka kwa Yesu, ngo arebe abafite ubushake bwo guha Imana amaturo,
mu byo bari bafite bibasagutse. Nashoboye kubona abakene bake bicishije bugufi, bameze nk'awa mupfakazi w'umukene, barigomwaga bagashyira ikuta ryabo mu gaseke. Buri turo nk'iryo rihabwa agaciro n'Imana nk'ubutunzi bw'igiciro cyinshi. Nyamara ba bandi bari kubona ubutunzi bakabwongera ku mutungo wabo, basigaye inyuma cyane, ntacyo bakora iyo ugereranije n'icyo bashoboraga gukora. Barabigumana maze bakima Imana ibyayo kubwo gutinya ko bazageraho bagakena. Benshi nuko babayeho, baja Imana ibyayo ngo batinya ko bazageraho bagakena, ntibatinyuka kwiringira Imana. Iyo ni imwe mu mpamvu twe nk'ubwoko bw'Imana turwara tukaremba. Aya magambo bana b'Imana munkurikiye muyumve kandi araremereye. Ntibatinyuka kwiringira Imana. Iyo ni imwe mu mpamvu twe nk'ubwoko bwayo turwara tukaremba, kandi benshi bakaba bari kuja mu bituro byabo. Abantu benshi bari gupfa, bari kuja mu bituro bitewe n'umutima wo kudatanga no kutagira ubuntu no kubaho imibereho yabo nta kimaze mu buzima busanzwe. Abakunda ubutunzi cyane bari hagati muri twe. Abakunda iby'isi ndetse babandi bima abakozi ibihembo byabo bari muri twe. Abantu batari bafite na busa mu by'iyi si bakaba bari abakene, kandi kubaho kwabo gushingiye ku mirimo bakora, bagiye banyunyuzwa kandi bakariganwa mu byo bakorerwa. Aya magambo arababaje kandi ariho arasohora muri gihe nk'iki, ngo abantu batari bafite na busa mu by'isi bakaba bari abakene, kandi kubaho kwabo gushingiye ku mirimo bakora, mbega kugira ngo ararire, kugira ngo arye, kugira ngo abone ikimuvuza, bishingiye nta handi ari bubivane keretse yakoze uwo munsi. Bagiye banyunyuzwa kandi bakariganwa mu byo bakorerwa. Yakorera umuntu wakamuriganya kandi akamunyunyuza. Umuntu ukunda iby'isi, ufite mu maso hakambije n'umutima ukakaye, yishyuranye umutima mubi igihembo gito cyane umukozi wari wakiruhiye. Iyi ni inyandiko bana b'Imana kandi irahari, ngo umuntu ukunda iby'isi, ufite mu maso hakambije n'umutima ukakaye, yishyuranye umutima mubi igihembo gito cyane umukozi wari wakiruhiye. Uko niko bari gukorana na shebuja ubu bavuga ko babereye abagaragu. Mu buryo nk'ubu bwo kugira umutima mubi nibwo batura mu Imana ituro bakarishyira mu bubiko bwayo. Kakwa kundi umukozi bari kumuhembana umutima mubi, ngo ni ituro ry'Imana iyo bari kurihigura cyangwa bari kuritanga, baritanga nabwo batanezerewe, bari kumva ari nk'umusoro ubagoye. Umuntu uvugwa mu mugani, muri wa mugani w'umutunzi w'umupfapfa wavuze ngo reka ahunike ngo afite ibizamutunga imyaka myinshi, umuntu wavuze muri uwo mugani ntiyari afite aho gushyira imyaka yari yejeje, maze Uwiteka agabanya igihe cy'imibereho ye itarazanaga inyungu. Burya ngo impamvu yavuze ngo iri joro urapfuye nturaye, ngo nuko imibereho y'ubuzima bwe nta nyungu yazaniraga Imana, ngo Imana ivuga ngo kubaho kwe ntacyo bimaze, ntashobora apfe. Baravuze ngo maze Uwiteka agabanya igihe cy'imibereho ye itarazanaga inyungu. Uko niko izagenza benshi, uko niko Imana izagenza benshi. Mbega ukuntu bigoye muri iki gihe cononekaye kwirinda kuba umuntu w'isi no kwikunda. Mu bintu ngo bigoye ni ukwirinda kuba umuntu w'isi no kwikunda muri iki gihe. Arakomeza ati, mbega ukuntu byoroshye guhinduka indashima ku batugiriye imbabazi zose. Dukeneye kuba maso cyane, dukeneye gusenga cyane kugira ngo ubugingo buhore bukangutse. Muje mwirinda muba maso musenge, kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo. Burya ngo dukeneye gusenga cyane, ndetse ngo n'uyu mutima wo kugira ubuntu tukawusengera. Mu gitabo kiri hano cyitwa kino gitabo cyitwa umurimo w'ubugiraneza, narindi gusoma ngo hari ibintu dusabwa gusengera. Reka wenda mbisome. Baravuze ngo reka nyarebe 56
baravuze ngo musengere kugira imitima igira impuhwe. Burya dukurikije uko imitima yacu ari ubutita, dukurikije uko tudakabakabwa, ngo tugomba gusengera ngo Imana iduhe umutima ugira impuhwe. Nkuko mu by'ukuri twizera Kristo, reka nje hirya baravuze ngo musabe azaguha umutima w'inyama, umutima ushobora kwiyumvisha imibabaro y'abandi, umutima ushobora gukorwaho n'agahinda k'abandi. Saba kugira ngo uzahabwe umutima utazakwemerera kudatega amatwi umupfakazi cyangwa imfubyi. Senga kugira ngo ugire ububiko bw'imbabazi, ugirire umukene, umurwayi n'uwakandamijwe. Senga kugira ngo ukunde ubutabera, wanga ubujura, kandi ntushire itandukaniro mu gutanga impano zawe. Mwumve ibyo tugomba gusengera, kandi biraremereye bana b'Imana. Musaba azaguha umutima woroshye nk'inyama, umutima ushobora kwiyumvisha imibabaro y'abandi. Undi muntu yababara, ukajya ugereranya, ukishyira mu mwanya we, ukareba umukene, ukareba uwaburaye, ukareba w'abana bari kuriza, wishyire mu mwanya we. Baravuze ngo musabe kugira ngo ugire umutima ushobora kwiyumvisha imibabaro y'abandi. Saba ushobora gukabakabwa n'agahinda k'abandi. Saba kugira ngo uzahunge umutima utazakwemerera kudatega amatwi umupfakazi cyangwa imfubyi. Senga kugira ngo ugire ububiko bw'imbabazi, ugirire umukene, umurwayi n'uwakandamijwe. Senga kugira ngo ukunde ubutabera, wanga ubujura, kandi ntushireho itandukaniro mu gutanga impano zawe. Ntushireho itandukaniro. Iri jambo rirakomeye. Mu gutanga impano ntushireho itandukaniro. Ntugire nkunzi, nturobanure. Senga kugira ngo utagira itandukaniro mu gutanga kwawe. Uretse kuzirikana ibibazo, uretse kuzagira itandukaniro mu gutanga impano zawe, uretse kuzirikana ibibazo by'abakene n'impezamajyo. Ubwo nibwo amasezerano yo muri Yesaya 58 azagusohorezwa. Burya nugira ubuntu ugatanga, ugasengera uriya mutima, ugasengera kugira ngo uje ukabakabwa n'imibabaro y'abandi, ugasengera kugira ngo uje utegera abakene amatwi, abapfakazi n'ibyifuzo byabo n'imfubyi ubitegera amatwi, ugira ububiko bw'imbabazi mu mutima. Mu mutima haturemo imbabazi, ngo nukubisengera. Nukubisengera dusabwa kugira ubuntu bavandimwe. Umuntu ku giti cye akabugira n'inshingano y'umuntu ku giti cye. Ntabwo kugira ubuntu benshi ngo baje babiharira itorero, bakabiharira abaterankunga, bakabiharira abandi. Ariko usomye no muri Bibiliya amasomo menshi akwereka ko niba unafite n'abakene mu muryango wawe, ngo ni inshingano yawe kubitaho kugira ngo itorero ryoroherwe rifashe abandi bakene. Ni mu gitabo cya Timoteyo rwa mbere igice cya 5 umurongo ni Timoteyo ya mbere 5:16. Reka dusome uwo murongo nawo muwumve. Baranditse ngo nihagira uwizera w'umugabo cyangwa w'umugore ufite indushyi z'abapfakazi, abafashe kugira ngo itorero ritaremererwa, ahubwo ribone uko rifasha abapfakazi nyakuri. Nihagira umugabo cyangwa umugore w'umwizera ufite indushyi, ufite abakene mu muryango we, nabegere, nabafashe kugira ngo itorero ryoroherwe, ribone uko rifasha babandi batagira n'umwe ubitaho. Mu gitabo cy'Ibihamya ni umuzingo wa 6 kuba gifite nacyo giherutse kuboneka mu Kinyarwanda, ni page 255. Baravuze bari kwerekana inshingano y'umuntu ku giti cye. Kampere haruguru gato baravuze ngo amatorero yacu afite umurimo agomba gukora, ariko abantu benshi ntacyo bawuziho, ndetse n'umurimo usa naho utigeze ugira icyo ukorwaho. Kristo aravuga ati, kuko nari nshonje mukamfungurira, nari mfite inyota mukampa icyo kunywa, nari umushyitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba. Abantu bamwe batekereza ko baramutse batanze amafaranga muri uyu murimo ibyo byaba bihagije. Aha muhumve neza, ngo abantu bamwe batekereza ko baramutse batanze amafaranga muri uyu murimo ibyo byaba bihagije. Nyamara iryo ni ikosa. Gutanga imfashanyo z'amafaranga ntibishobora gusimbura umurimo wagombye gukorwa n'umuntu ku giti cye. Kubona watanze, wenda niba ushaka waratanze 1/10 mu itorero, waratanze n'imihigo, waratanze n'amaturo,
ngo ntibisimbura umurimo wakagombye gukora ku giti cyawe. Birakwiye gutanga ubutunzi bwacu, kandi abantu benshi kurutaho bakwiye gutanga ubutunzi, ariko hakurikijwe imbaraga n'ubushobozi bwabo. Buri wese asabwa gukora umurimo we bwite. Buri wese asabwa gukora umurimo we bwite. Nubwo itorero risabwa gukora rikagira ubuntu, nubwo itorero risabwa gufasha abamerewe nabi, ariko baranditse hano ngo abantu bamwe batekereza ko baramutse batanze amafaranga muri uyu murimo ngo ibyo byaba bihagije. Nyamara iryo ni ikosa. Gutanga imfashanyo z'amafaranga ntibishobora gusimbura umurimo wakagombye gukorwa n'umuntu ku giti cye. Birakwiye gutanga ubutunzi bwacu, kandi abantu benshi kurutaho bakwiye gutanga ubutunzi, ariko hakurikijwe imbaraga n'ubushobozi bwabo. Buri wese asabwa gukora umurimo we bwite. Erega bavandimwe mudukurikiye, Imana ije igenzura ikamenya uruhare rwa buri wese mu byakozwe. Ntabwo Imana ije ishukwa n'inyifato igaragarira inyuma n'iby'itorero ryakoze muri rusange, kuko itorero ntabwo inshingano yawe, inshingano ikureba, ntabwo itorero ryayigukorera. Ni inshingano y'umuntu ku giti cye gutangana ubuntu. Turiho mu gihe imibabaro ku isi ari myinshi, ndetse ngo abantu benshi banga Imana muri iki gihe. Muri kino gitabo 253 haranditse ngo imigisha y'agakiza yaba iyo muri iyi si ndetse n'iy'umwuka yagenewe bene muntu bose. Imigisha yaba iyo muri iyi si yaba n'iy'iby'umwuka yagenewe buri muntu wese. Hari abantu benshi bivovotera Imana kubera ko isi yuzuye ubukene n'imibabaro. Nyamara ntabwo Imana yigeze igena ko ako kaga kagombye kubaho. Burya bantu mudukurikiye, imibabaro, ubu bukene mubona, ibyago bya mwene muntu, ntabwo Imana yari yarapanze ko bibaho. Ntabwo yigeze igena ko umuntu umwe aba afite ibimusagutse apfusha ubusa muri ubu buzima, mu gihe abana bundi babogoza amarira kubwo kubura umukati. Ntabwo Imana yigeze bipanga ngo umwe agire ibimusagutse, undi umwana we ari kuririra kubura umugati. Uwiteka ni Imana igira ubuntu, yateguye ibikwiriye buri muntu wese, kandi binyuze mu bayihagarariye, abo yabikije ubutunzi bwayo. Yateganije ko ibyo yaremye byose byamarwa ubukene. Mbega Imana yo mu gupanga ntawe igenera ko abaho nabi, ntawe igenera ko apfa yishwe no kutabona icyarya cyangwa abona icyo yambara. Ahubwo Imana mu bipangire ngo ireba imigisha yayo ikayigenera abantu ngo bazabe imiyoboro iyigeza kuri babandi batayiramukanye. Nuko Imana ipanga. Baravuze hepfo ngo mureka bizera ijambo ry'umwami basome amabwiriza akubiye mu gitabo cy'Abalewi n'icyo guteka kwa kabiri. Bazabyigira mu bwoko bw'uburere bwahawe umuryango w'Abisirayeli. Mu gihe ubwoko bw'Imana bwatoranijwe bwagombaga kuba abantu bihariye kandi bera, batandukanye n'amahanga atazi Imana, bagombaga kugirira neza n'umunyamahanga. Abisirayeli mu mabwiriza bari barahawe yuko bagomba kwitanaho bo ubwabo, umuvandimwe wabo ntabarenganiremo. Bari banarenzeho babwirwa ko n'umunyamahanga nawe uri uwabasuhukiyemo cyangwa uwo begeranye nawe ntakabarenganireho. Ntabwo umunyamahanga yagombaga gusuzugurirwa bitewe n'uko atari umwisirayeli. Abisirayeli bagombaga gukunda abanyamahanga kubera ko Yesu yapfuye kugira ngo n'umunyamahanga akizwe, kuko yabikoze kugira ngo n'Abisirayeli nabo bakizwe. Mu kwizihiza iminsi mikuru yo gushimira Imana, bibuka ubuntu n'imbabazi byayo, bagombaga gutumira n'umunyamahanga. Mu gihe cy'isarura bagombaga gusiga inyuma umugabane runaka ugenewe umunyamahanga n'umukene. Muri ubwo buryo abanyamahanga nabo bagombaga kugabana ku migisha y'Imana y'ibyamwuka. Uwiteka Imana ya Isirayeli yategetse ko bagomba kwakirwa igihe bahisemo kubana n'abari bazi Imana. Muri ubwo buryo bagombaga kwiga amategeko y'Imana kandi bakamuha ibikuzo bimunyujijwe mu kumwumvira. No muri iki gihe rero Imana yifuza ko abana bayo babera abari mu isumugisha, haba mu by'umwuka no mu by'umubiri. Abigishwa ba Kristo bose bo mu bihe byose barabwirwa aya magambo y'Umukiza ngo muri we imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Nyamara ho gusaranganya ku mpano z'Imana, abenshi mu bavuga ko ari abakristo bahugiye mu nyungu zabo zitagira umumaro, maze bakagomwa bagenzi babo ku migisha y'Imana.
nubwo Imana mu buntu bwayo yujuje isi ubutunzi bwayo bwinshi cyane kandi kuzuza ibigega byayo ibyo abantu bakeneye ngo bamererwe neza mu buzima, ubukene n'ubuhanya bigaragara impande zose. Kandi Imana yo ntako itagize, itanga umwero w'ubutaka, itanga imigisha amatungo akabyara, itanga imigisha akazi kakaboneka, ngo izana imigisha iturutse impande zose ikayuzuza ku isi, amabuye y'igiciro, ibiti by'inganzamarumbo birimo ubutunzi, imyaka yera mu butaka, ubucuruzi y'umugisha. Imana itangana ubuntu yashyize mu biganza by'abantu ikoresheje ibihagije kugira ngo babigeze ko babikeneye bose. Nyamara ibisonga by'Imana ntabwo bikiranuka. Mu bavuga ko bemera Kristo hari ibintu byinshi cyane bipfushwa ubusa mu kwigaragaza, kurangwa no gusesagura no kwinezeza, kandi byari bihagije ngo bihaze abashonji bose kandi byambike n'abambaye ubusa. Kandi Imana yari yarabitanze ntako itagize. Abenshi mu bitirirwa izina rya Kristo bakoresha amafaranga ye mu kwishimisha, mu guhaza ipfa, banywa inzoga zikaze kandi bakarya ibyo kurya bikungahaye bikabije, bakayakoresha ku mazu n'ibikoresho bihenze cyane ndetse n'imyambaro, mu gihe batareba n'irihumye inyoko muntu ibabazwa, cyangwa bagire n'ijambo ryuje impuhwe babwira umuntu ubabaye ngo ntibamurebe n'irihumye, uretse no kumuha ngo n'ijambo ryiza ntibarimubwire. Kandi narindi gusoma muri kino gitabo ngo tugomba kuja dufasha abakene, ngo ntitubagirire ubuntu ngo tubahe gusa, ngo tukanababwira neza, ngo n'imvugo nziza nayo tukayigira. Kino gitabo cy'umurimo w'ubugira neza page 48. Ngo Imana ntiguhamagarira kugira ubuntu gusa, ahubwo igusaba no kugaragaza ibyishimo ku maso. Ntigusaba kugira ubuntu gusa, ahubwo ngo no ku maso nibakubona babone wishimye, babone okay, babone unamwishimiye, umukeneye kugutinya, uwaburaye kubona uri nk'inyamaswa kuri we. Baravuze ngo Imana ntigusaba kugira ubuntu gusa, ahubwo igusaba no kugaragaza ibyishimo ku maso, kuvuga amagambo atera ibyiringiro, no gufata umuntu mu kiganza ukamuha umukono. Mukureho umubabaro w'abantu b'Imana bari mu kaga. Bamwe n'abarwayi, abandi ibyiringiro byarayoyotse ubwo bari mu bigeragezo kandi bakeneye ihumure rivuye kuri wowe. Mubagarurire umucyo w'izuba. Hari abantu babuze imbaraga batentebutse, nimubavugishe, nimubasabire. Hari abakeneye umutima w'ubugingo, nimubasomere ijambo ry'Imana. Hari indwara z'ubugingo, amavuta ahumura neza avura indwara atageraho. Hari abafite indwara waha amavuta meza avura indwara ariko ntabomore, nta n'umuti wazikiza. Ubasabire maze ubazanire Yesu, kandi mu murimo wawe wose Kristo azaba ahari kugira ngo akore ku mitima y'abo bantu. Nugira uwo mutima, Yesu ngo azaba ahari agufashe gukora ku mitima yabo. Reka nihute. Hirya bakomeje kuvuga ingorane ziri kuri iyi si, kandi Imana yateganirije ibisubizo inyuriye mu bazaja bagira ubuntu. Mbega ubukene bukabije bwuzuye hagati mu bihugu bya Gikristo. Ndi muri cya gitabo cy'ibihamya umuzingo wa 6 254. Mbega ubukene bukabije bwuzuye hagati mu bihugu bya Gikristo. Nimutekereze ku buzima bw'abakene bari mu migi yacu. Muri iyi migi hari nk'ibihumbi by'abantu badahabwa agaciro no kwitabwaho, byibuze nk'ibihabwa inyamaswa. Hari abantu inyamaswa zirusha guhabwa agaciro, zitabwaho kubarusha, zirya neza kubarusha, zirara neza kubarusha. Baravuze ngo hari ibihumbi by'abana b'impezamajyo bazonzwe n'inzara ku buryo wamureba inyuma nawe ukabona yarabaye uruzingo, umutsatsi waracuramye, waratukuye. Hari abana bazonzwe n'inzara, buzuye ingeso mbi, kandi ukutagira kivurira nibyo bigaragara mu maso habo. Imiryango ibana mu tuzu tw'ivundi, kandi utwinshi muri two abari mu icuraburindi ririmo ubukonje n'umwanda. Abana bavukira ahantu hateye hatyo kaho, abana n'urubyiruko nta cyiza namba babona, nta bwiza bw'ibyaremwe n'Imana babona ngo binezeze ibyiyumviro byabo. Abo bana batojwe imico yo ku rwego ruciriritse yo gukiranirwa, ndetse bigira no ku rugero rubi rurangwa n'ahabakikije. Bumva izina ry'Imana gusa igihe riri gutukwa, niho bumva iryo zina. Iyo babyeyi babo bari kuyituka bazi ko bari kubona ntacyo Imana yabamariye. Amagambo mabi, imyuka y'inzoga, imyotsi y'itabi no gushayisha mu bibi ku buryo bwose ni by'amaso yabo abona gusa,
maze bigahindanya ibyinjira mu ntekerezo zabo. Kandi muri iyo ndiri y'ubuhanya humvikana amajwi y'abatazi ibyerekeye gusenga, baba bataka basaba ibyo kurya n'imyambaro. Bana b'Imana, ngo kuko isi imeze, ngo kuko isi, ngo kandi izi n'ingaruka z'uko abantu batagiye bagira ubuntu ngo batange. Burya ngo iyo abantu bagira ubuntu bakarekura, Imana yaguha imigisha ukamenya ikiyiguhereye. Mu gitabo cyitwa Umurimo w'Umukristo baravuze ngo ibirenze ku makene yacu yibanze, ngo twabiherewe kugira ngo n'undi utabibonye abiboneho. Ibirenze ku makene yacu yibanze yo mu buzima, ngo twabiherewe ngo kugira ngo na wa wundi uri gusenga ngo duhe ibyo kurya byacu by'uyu munsi nawe abone igisubizo binyuriye muri ibyo Imana iba yaguhaye. Ariko twasomye ngo wa mutunzi w'umupfapfa, ngo Imana yari yaramuhaye ngo imuyobora ubigeza ku bandi, ngo arangije ntiyabibagezaho, arangije arikunda. Amaze kwikunda ngo arapfa, ngo Imana yabonye ko ari byiza ngo ave ku isi, kuko ubuzima bwe ngo nta nyungu bwari bufite. Uko niko benshi ngo Imana iri kubagenza muri iki gihe. Ni mu gitabo cy'ibihamya, ngira ngo reka wenda nsa n'uyasubiramo ku bagiye baza nyuma nihuta. Ni 154 ibihamya umuzingo wa 2, haranditse ngo nayo muyumve ku baje nyuma mwihangane muyategera amatwi. 154 ibihamya umuzingo wa 2. Reka ndebe iryo jambo. Yego, taturebe ko ariho ibihamya umuzingo wa 2. Uyu ni uwa mbere, namusomye wa mbere kanje kwa 2, haranditse ngo ni 154. Naritegereje ngo ndebe abo mubavuga ko bategereje kugaruka kwa Yesu, bafite ubushake bwo guha Imana amaturo mu byo bari bafite bibasagutse. Nashoboye kubona abakene bake bicishije bugufi, bameze nk'abamupfakazi w'umukene, barigomwaga bagashyira ikuta ryabo mu gaseke. Abo ni abakene bamwe. Buri turo nk'iryo rihabwa agaciro n'Imana nk'ubutunzi bw'igiciro cyinshi. Nyamara babandi bari kubona ubutunzi bakagongera ku mutungo wabo, basigaye inyuma cyane. Ntacyo bakora iyo ugereranije n'icyo bashoboraga gukora. Barabigumana maze bakima Imana ibyayo kubwo gutinya ko bazagerwaho n'ubukena. Ntibatinyuka kwiringira Imana. Iyo ni imwe mu mpamvu twe nk'ubwoko bw'Imana turwara tukanaremba, kandi benshi bakaba bari kuja mu bituro byabo. Iyo ni imwe mu mpamvu. Abakunda ubutunzi cyane bari hagati muri twe. Abakunda iby'isi ndetse babandi bima abakozi ibihembo byabo bari muri twe. Abantu batari bafite na busa mu by'isi bakaba bari abakene, kandi kubaho kwabo gushingiye ku mirimo bakora, bagiye banyunyuzwa kandi bakariganwa mu byo bakorerwa. Abo ni abakene. Baravuze ngo abantu batari bafite na busa mu by'isi bakaba bari abakene, kandi kubaho kwabo gushingiye ku mirimo bakora, bagiye banyunyuzwa kandi bakariganwa mu byo bakorerwa. Umuntu ukunda iby'isi, ufite mu maso hakambije n'umutima ukakaye, yishyuranye umutima mubi igihembo gito cyane umukozi wari wakiruhiye. Uko niko bari gukorana na shebuja uwo bavuga ko babereye abagaragu. Mu buryo nk'ubu bwo kugira umutima mubi, nta nibwo baturamo Imana ituro bakarishyira mu bubiko bwayo. Umuntu uvugwa mu mugani yari afite aho gushyira imyaka yari yejeje, maze Uwiteka agabanya igihe cye cy'imibereho ye itarazanaga inyungu. Uko niko izagenza benshi. Uko niko Imana izagenza benshi. Mbega ukuntu bigoye muri iki gihe cyononekaye kwirinda kuba umuntu w'isi no kwikunda. Bana b'Imana, kwikunda kuraganje. Muri kino gitabo cy'ibihamya cyo umuzingo wa mbere bavuze andi nayo ajya kumera nkayo. Baravuze ngo, reka nyasome nihuta. 403 haranditse ngo bamwe barishyeshya bibwira ko batanga n'ubuntu, kubera ko rimwe na rimwe bagira icyo batanga. Kubera ko agira igihe rimwe na rimwe agize icyo atanga, ngo akibwira ko agira ubuntu, bakagiha abagabura kandi bakagira n'icyo batanga nk'umurimo wo kumenyesha abantu kuri utera imbere. Nyamara aba bantu bitwa ko batanga barizirikana mu byo bakora, kandi bakaba biteguye gukabya mu gukurikirana inyungu zabo. Bafite ibisaze mu by'isi, kandi ibyo bibashyiraho inshingano nk'ibisonga by'Imana. Nyamara igihe bagize ibyo bahuriramo n'umukene cyangwa umuvandimwe,
ukora cyane imirimo imuvuna banyunyuza abantu kugeza ku giceri gito cya nyuma, ngo iyo bagezaho wenda ibibahuza mu karimo runaka n'umukene kandi bo bafite byinshi, ngo bakora ibishoboka ngo bakamunyunyuza kugera ku giceri cya nyuma. Mu kumvikana ku biciro, uruhande rwa make cyane nirwo ruba umurage w'umukene. Aho kugira ngo agirire impuhwe umuvandimwe w'ukennye kandi ari n'umuvandimwe we, aho kugira ngo amugirire impuhwe, wamukire ukangutse kandi ukamura abantu, yikubira amahirwe yose maze akongera ku butunzi bwe yarangije kurundanya binyujije mu ngorane za wa mukene. Arishima kubw'ubucakura bwe, kubera azi kumuhenda, kubera ko amurusha ijambo, kubera yaramutse nyine, arishima kubw'ubucakura bwe, nyamara binyuze mu butunzi bwe ari kwirundanyirizaho umuvumo uremereye, kandi ugashyira igisitaza mu nzira ya wa muvandimwe we. Hepfo aravuze ngo kubw'ububagito bwe n'imibare ye ireba akantu kose, aba ari gukuraho ubushobozi bwe bwajyaga kumuha amahirwe yo kugira imbaraga ihindura abantu mu by'iyobokamana. Ibi byose bikomeza kuguma mu bwenge bwa wa muvandimwe ukennye, akibuka ukuntu yamuriganije n'ukuntu yamurimanganije. Baravuze ngo kandi amasengesho menshi asenga ashyizeho umwete, we ni wa mukire, ndetse n'ubuhamya bugaragara ko burimo ishyaka bwumvikana ku minwa ya wa mukire, bizaba ari imbaraga yo kumutera agahinda no kuzinukwa gusa. Amubona ko ari indyarya, umuze wo gusharira uramera ugatera abantu benshi guhumana. Wa mukene ntashobora kwibagirwa uburyo bamwungukiyeho bamutwaye amahirwe. Nta nubwo ashobora kwibagirwa uburyo yashyizwe mu mwanya wuzuyemo ingorane bitewe nuko yari afite ubushake bwo kwikorera imitwaro, mu gihe umuvandimwe ukize buri gihe yabaga afite inzitwazo zituma adashobora gushyira urutugu rwe munsi y'umutwaro. Nyamara uwo mukene ashobora kuzurwa n'umwuka wa Kristo ku buryo ababarira ihohoterwa yagiriwe n'umuvandimwe w'umukire. Bana b'Imana, dusabwa gusabira uyu mutima umeze nk'ibuye kugira ngo tuvemo, kuko hano hirya ho bavuze ngo hari n'abandi benshi ngo bitewe n'uwo mutima wo kwikunda, ngo arakora akabara ntiyagire n'akamuvaho, ngo akabura umwanya wo kwigaburira, ngo akabura umwanya wo ko n'umugore waryaho, ngo n'abana be baryaho, ngo ingaruka ngo ikaba, reka wenda nsome iryo sumi nihuta ngeraho nza gusoreza. Kugira ngo baronke amafaranga make, ni ibihamya umuzingo wa mbere 402, kugira ngo baronke amafaranga make benshi bahitamo ku bushake gutegura imirimo yabo ibazanira inyungu, ku buryo igomba gutuma abadakorera mu rugo bagira imirimo myinshi igoye, ndetse n'abo mu muryango bakorera imirimo mu rugo bikababera bityo. Igufwa, umuhore, ubwonko by'abantu bose bikavunishwa bikabije, kuko imbere yabo haba hari umurimo bagomba gukora, kandi urwitwazo rukaba rw'uko bagomba gusohoza byinshi bashobora gukora byose. Bitaba ibyo hakazabaho igihombo, hakazabaho ikintu batazatakaza. Ikintu cyose kigomba kurokoka bikaba uko byakabaye. Mbese abantu nk'abo bungutse iki? Ahari birashoboka kugumana igishoro batangiranye kandi bagira inyungu bongeraho, ariko se ku rundi ruhande bahombye iki? Igishoro cyabo cy'ubuzima gifite agaciro ntagereranywa, haba ku bakene kimwe n'abakire, cyakomeje kugenda kigabanuka cyane. Bamwe igishoro cy'ubuzima kigenda kigabanuka. Nyina w'abana n'abana ubwabo bagiye bakoresha uburetwa igishoro cyabo cy'ubuzima n'imbaraga, batekereza ko no gukoresha igishoro bikabije bitazashobora na gato kuzakimara, kugeza ubwo amaherezo baje gutungurwa no kubona uko imbaraga z'ubuzima zarangiye. Nta kindi basigaranye bashobora gukuramo mu gihe ibintu byakomeye. Uburyohe n'umunezero by'ubuzima bisharirizwa n'umubabaro w'intekerezo n'umubiri, ndetse n'amajoro yo kudasinzira. Imbaraga z'umubiri n'iz'ubwenge zose ziba zirashize. Umugabo ndetse akaba se w'abana yateguye gahunda z'imirimo ye ibyara inyungu zitarimo ubwenge, agamije kugera ku nyungu, bigakorwa byemejwe rwose n'umugore we, akabana nyina w'abana nk'umusaruro kuri we. Ashobora gushyingura nyina w'abana n'umwana umwe cyangwa se abana barenga umwe, maze ngo umwe bagapfa akabashyingura bazize ko babuze n'umwanya wo kurya no kugishoro bungukaga. Ibyo rero urumva wananiwe kwigaburira, cyakwibuka no guha abandi. Kandi dusabwa kuba abanyabuntu.
itorero naryo rifite iyo nshingano. Reka abayiho nsoreza ndasoma isubi ngufi muri kino gitabo cy'ibihamya, n'ubundi ni umuzingo wa 6. Reka ndebe iyi paje maze nayo tuyisome. Itorero ry'Imana naryo rifite iyo nshingano. Baranditse ngo 252, Imana yemera ko abakene bayo baba muri buri torero no mu nkengero zaryo. Imana yemera ko abakene baba muri buri torero no mu nkengero zaryo. Iteka ryose baba hagati muri twe, kandi Uwiteka abizera ba buri torero inshingano yihariye yo kubitaho. Iyo nshingano ni yacu, ntitugomba kuyiha abandi. Tugomba kugaragariza abo turi kumwe n'abadukikije urukundo n'impuhwe nk'ibyo Kristo ubwe yari kubagaragariza yaza kuba ari mu mwanya wacu. Bityo rero uko niko tugomba gutozwa imyitwarire ikwiriye kugira ngo dutegurirwe gukora umurimo wa Kristo. Umugabura akwiye kwigisha imiryango itandukanye kandi agashishikariza itorero kwita ku bakene n'abarwayi baririmo. Akwiriye gukoresha ubushobozi Imana yatanze bw'abizera, kandi n'ibitorero rimwe ibyo risabwa muri iki cyerekezo birenze urugero, andi matorero nayo akwiye kuza kubunganira. Aho kugira ngo abakene bazabapfane, Imana yashyizeho imikoranire y'amatorero ngo n'ibitorero rimwe rifite baravuze ngo akwiriye gukoresha ubushobozi ngo ni wa mugabura Imana yatanze bw'abizera, kandi n'ibitorero rimwe ibyo risabwa muri iki cyerekezo birenze urugero, andi matorero nayo akwiye kuza kuryunganira. Mureka abagize itorero bagira amakenga n'ubwenge n'ubushishozi mu kwita kuri abo bantu b'Uwiteka. Nimureke bigomwe kwambara ibintu by'umurimbo. Abizera nibabimenyere, bigomwe kwambara ibintu by'umurimbo bidafite umumaro ndetse n'imitako idakenewe, kugira ngo babashe gutuma abakene n'imbabare nabo bumva baguwe neza. Mu kugenza batyo baba bashyira mu bikorwa amabwiriza yatanzwe mu gice cya 58 cy'igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, kandi umugisha uvugwa muri icyo gice nawo uzaba uwabo. Rero itorero mu nkengero zaryo, mu ngabano zaryo zose, iyo ryitaye kuri abo bakene, Imana inakorana naryo, kuko rega niho muri Matayo 25 Yesu yavuze ngo nari nshonje muramfungurira, nambaye ubusa muranyambika, ndi mu nzu y'imbohe muza kundeba. Ubwo iyo bafatanije nk'ito bakabikora nk'itsinda nk'itorero, bituma Imana inahimbazwa, bituma izina ry'Imana rimenyekana neza, bituma Imana ihabwa icubahiro, bituma ukuri kwayo kumenyekana. Kuko burya muzabirebe ngo na Yesu imirimo y'ubugira neza yajaga ituma imukingurira imitima abantu bakamubona. Kugira neza, kugira ubuntu, kwita ku bamerewe nabi bizakingura imitima, amarembo y'imitima myinshi, bizatuma ubutumwa bwiza bugira igikundiro, buzatuma itorero rikundwa mu isi. Rero itorero ngo iyo ritabikoze, mu gitabo cyitwa Abahirwa ni bande, ngira ngo niko havuga ngo itorero ryasuzugura ububabare bw'abakene, ngo ntigite ku byifuzo byabo, ntigite ku makene yabo. Reka uwo murongo musome mwumve icyo Imana yarivuzeho. Ni Abahirwa ni bande, ngira ngo icyigisho ni ku rupapuro rw'116, ngira ngo kuba gifite baravuze ngo ni Abahirwa ni bande, icyitegererezo cy'itegeko ry'izahabu ni urugero ngenderwaho rw'ubukirisitu. Ikintu cyose kitagera kuri urwo rugero ni ukwishuka. Idini iyobora abantu kugusuzugura ikiremwa muntu Kristo yayitangiye kubera yuko gifite agaciro. Idini yatuma twirengagiza abakene, ubukene bw'abantu, imbabare cyangwa ukuri kwabo, iyo dini abatari idini nyakuri, ahubwo bari idini y'ikinyoma. Burya idini itareba ubukene bw'abantu, itareba ububabare bw'abakene, ntabwo ari idini y'ukuri, ahubwo ari idini y'ikinyoma. Ni muri Yakobo igice cya 2:27, idini y'ukuri itanduye imbere y'Imana ni ugusura imfubyi n'abapfakazi, n'isura imfubyi n'abapfakazi mu mabaro yabo, ikirinda kutanduzwa n'ibyisi. Aho Imana iduhe kumenya inshingano dufite, umuntu wese ku rwe ruhande, mu baturanyi bawe, mu bavandimwe bawe, ndetse no mu itorero ubufatanye burakenewe kugira ngo abakene n'abamerewe nabi babone uko batabarwa. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu.